ya ninde wamurushaga urugo rwiza da nibintu byiza bisobanutse yaka Asia yamaraga nk'icyumweru cyose cyangwa bibirata mubona na Gatarina yarahagaze twese turarusha iki Asia ko nahoze numva bivugisha ngo bamani babo ngabo ngo bande nabandi nabandi ngo nta ngo ntacyo afashwa ninde urusha ubushobozi Asia yarafite aba hano kwirebero karitsiye nziza muri Kigali muri etage iteye ubwo yakati inzu ngiri ugomba kubamo ibiryo n'ibyanjye kandi nkana guhemba uje no mu biganiro hirya n'ukorera amafaranga na yakara kuvuga ati maze nasiya naramunaniye bino bintu rero mwaba diaspora ni mu bimenamo amafaranga turebe uko bigenda cyakoze birandashimishije je sinyangirira ishyara umuntu imana yatekereje ubwo ni imana iri kubakoresha ngo mufashe yakamwana imana ibaho umugisha bino bintu ni mu bimenamo amafaranga turebe uko bigenda harya ngo bavuze ngo ntazongere gukora ikiganiro mukaya twari turi kuvugana ibiye ntagiye kuza mu kiganiro mukaya uwo muntu wari ugiye kumu wari umusinyishije ngo ntuzongere kugira ahantu ujya yisa mpamagara ati Juri tigiye umuntu aransinyishije yaka yarampamagara yarambwiye ati umuntu aransinyishije asinyishije konta arambwiye ko nta handi hantu ngomba kongera kujya gukora ikiganiro hazajya kandi ampemba neza ndamuga nti sawa imana ishimwe imana iguhe umugisha ndagushaka wowe n'uwo muntu tubiganire tubwira abantu ko wabonye management yakamukanya aramamagara ngo nze dukore ikiganiro bino bintu aranabikunda mbwira ngariko ngo muri ibikorye ngo kandi ngo burango muzi ngo muheto ngafunze ngo nk'abandi gusundi mubwiye n'iki ko afunze ndamuga ntarafunze nibamuzanye no ku mapingu mpibereye ahita avuga kuri ikigoryo ngo ejo ndise ngo ko nabonye ya postings abanyarwanda basigaye barasobanutse ati umuntu uri mu buroko arapostinga ariko nyine umuntu mu burokora post none se ntuze bravani yitabye imana ko twabonaga post imbuga nkoranyambaga hariye zisigara zikoreshwa nyine nabandi bahasigaye bazayo ma password bakaba basigara bazikoresha ariko urumva uwo yavugaga nk'umuturage arangije aravuga ngo hariye ubwo da ngo uriya mwana ngo mamubona ngo azahanwa bitamubwira nti simbizi ndi dutegereje imyanzuro y'urukiko ahita avuga nguriya ngo namaze kubibona burundu ngo muheto ngo buriya ngaza katirwa ngo byibuze ngo nk'amezi atandatu ngo kai nabwo ngasubitse nguriya mwana urana yatinda muri gerezaho ndavuga nti sasino si umuntu nk'abandi ngo mwarasase nahoze mbibona kare umusaza bivuga se buriya niwe yavugaga nta zina yavuze gusa umuntu arabasezera ko agiye gupfa umuntu akavuga ko agomba kwiyahura tumubuze se mukaprodinga mugaseka mukishimo umuntu akubwiye ko agiye gupfa wa mugarura cyangwa uretse ko insho nyisha bari na comedy cyangwa se ariko asanzwe dukomeze ariko tugira ikintu dukora ariko tugira ikintu dukora te umugabo avugira ariko tumwima amategeko muri Amerika ni ho kwiyahura ni icyaha bamujyanye muri Amerika afunzwe arasubitse icyo cyuma cyo gutekereza kagitera undi ariko yamaze kugaragaza ibimenyetso ko afite ikibazo ubu mugoza ashobora kutajugunyamo umuntu ako gahinda gakabije kamurimo kakamusunikira kubikorera undi muntu we can save his life so nabonye video ndayumva ndavuga I will take time udufata umwanya tukanire kuri iki kintu kandi ndashimira ko at least people can understand iki kintu so kimu thank you very much umuntu ufite nimero ya Manibu ayiduhe adufashe nayiguhaye ariko nanamwandikiye niba mwandikiye nadufasha zifrem aba diaspora bavuga ijambo dukore aka ka movement tugerageze bavuga ijambo n'abagerageje gutangira ibintu mu kinyarwanda ngwaye ngo kubera iki umuntu yarambiye ngo nta kijumba kigororoka fucking babari umumbwirire aze eh ntago akeneye kajya muri Amerika mweze ko mwihishe mukitsimba mwagitsimbye aho ngaho na kan do better katabisobanuye nabyo mu kinyarwanda ra akibina nabireke nibiki icyo nkundira yaka ntajya yihishira umuntu ejo bundi yamusinyishije kontara n'umudamu w'igikondo uri mu managing ababwenge amusinyisha kontara amubwira ati rero yaka ugiye kuba muri management yanjye
dukorane nta handi hantu wemereye kujya ntiyahise ahamagara kuri telefone ngo Juni ngo twikorere ikiganiro ngo umuntu ngo arimo arasinyisha ibintu by'amakontaro agiye ngo nasiye nari naramunaniye ubundi akiba kwa siye sinzi wenda aba diaspora nyine baraza kuyora amafaranga mumeneho okay cyakoze keretse wenda nimba bashobora gufata nka inzu bakayimwubakira sibyo nese yakafite depression harya buri aba bikonfirimye nyine ngafite depression nta bandi bantu ubwo bazifite muri abo bari bari kuvuga ha depression yakafite ukuntu umuntu yaretswe ntimuba mukuzi ahantu yakuriye ibyo yagiye ahura nabyo niba gacupa gahora ku munwa yakakuva kiri muto kugeza urakamukuraho koko ubu wamujya yakandi bagenda bagatanga amafaranga bakamushyira kuwo muterapi bari kuvuga no kugenda uwo cyakoze barashwana mu minsi nk'ibiri amubwira tuzi n'ikindi ntunzi jyewe ndi mwana mboka ndekura nigendere ntago yakari umuntu ubundi yakagiyemo mbona ari umuntu ushobora kumusupportinga ukoresheje uburyo bw'amafaranga nibyo ukamuha akagira ikintu amarira si umuntu none niyo abonye amafaranga nta muntu wibuka wigeze kumuduceri ducyanda tumuha bugiye mu gitondo mubaza ngo y'amafaranga wayamaze arimo aranguza andi bibiri ndabaza nti amafaranga wayamaze ntago agera mu bihumbi mirongo ngese amafaranga iyo yampaye kucyo ntege kuko nyakoresha birakureye nguriza nibutangurije ubireke yaka ni umuntu w'umugabo none umukuru sometimes urebuka bona afite nubwenge ariko afite ukuntu nyine yibereye huwe kugitike izo muwe rero agaca numbaze niba ari zagaca niba ari iki kasuhuza abantu mwese mudukurikira iza komeza fresh iyi ni 5 guys tv team ngari cyane yacu turabashimira mwe mwakoze subscribe abatari kora namwe nimufatireho kugyanga ibintu bigende fresh cyane hanyuma umuntu abanze nivuge nitwa Junior rero umusoranye tajye umuguzi muhambira kindi kwa kumushwe simuheza gaca ndabakunda cyane murabizi ko kuba mu gihumeka umwuka w'abazima ari kubera imana umuntu mukanya mfatiye ku rupangu ndi musohoka arasuza Junior bimeze bite ni sawa ati ngo ino hano umbwire ku bya Muheto ni umuntu w'umugabo w'umusirimu nabonaga ariko ntamuzi ntazi yakomoka abandi nyine baba bafana ibyo dukora ati mbwira ku bya Muheto ndamubwira ukuntu Muheto byagenze ukuntu nyine dutegereje imyanzuro izava mu rukiko arambwira ngariko ngo muri ibikorye ngo kandi ngo burango muzi ngo Muheto ngafunze ngo nk'abandi gusa undi mubwire n'iki ko afunze ndamubwira ntarafunze ntibamuzanye no ku mapingu mpibereye ahita avuga ngo ni ikigoryi ngo ejo bundi se ngo ko nabonye ya postinze abanyarwanda basigaye barasobanutse ati umuntu uri mu buroko arapostinga ariko nyine umuntu uri mu buroko araposti none se ntuze bravani yitabye imana ko twabonaga posti imbuga nkoranyambaga harigeze zisigara zikoreshwa nyine n'abandi bahasigaye bazaye ama password bakaba basigara bazikoresha ariko urumva we yavugaga nk'umuturage arangije aravuga ngo harye ubwo da ngo uri amwana ngo mamubona ngo azahanwa bitamubwira nti simbizi ntidutegereje imyanzuro yurukiko ahita avuga nguriya ngo namaze kubibona burundu ngo Muheto ngo buriya ngaza katirwa ngo byibuze ngo nk'amezi atandatu ngo kai nabwo ngasubitse ngo uramwana none yatinda muri gerezaho ndavuga nti sasino si umuntu nk'abandi ngo mwarasase nahoze mbibona kare umusaza bivuga se buriya niwe yavugaga nta zina yavuze muzehe yavuze kuri Muheto agonga ngo nkuko atarica ubuntu nyine burese gatoya muzehe video nabonye yavugaga kuri Muheto reka nkubwire ikintu iriya video gena ibonye ndavuga nti video wasanga ari ya kera ari amaze gusindisha nyisha kanagonga se his excellency ushobora gusanga ari nk'umuyobozi yivugiraga wenda icyo gihe runaka nk'umuyobozi wari ufite amakosa y'ubusinzi iriya video bakaba bayizanye bagahita bavuga ngo ni Muheto kandi iyi video nayo ibonye kare uretse turebe iriya video muzehe yavuze ntago yavugaga Muheto ubu muzehe afite umwanya wo kujya kuvuga ku mwana nkuri uretse nkwereke iyi video ndumva nayo ibonye hano kuri Instagram ariko nyine yabivuze bisekeje ngahubwo ngagira n'amahirwe ngo kuba atarica umuntu iyi video yari kwande uretse ndeye ko nyibona di uretse gato iyi video we kuri nayibonye kashacinge munyihangane sacinge ndumva urukuta ririho nibuka ukuntu rwitwa nimba ari aga ego ko
this in the use and go and see so iriya video bayihuje n'ibya Muheto ariko simwe ubu his excellency koko yabona umwanya wo kuvuga kuri Muheto ngo ngo businzi bwe nsanzwe mbuzi nyine babihuje n'ibya Muheto urasanga ari nyine wasanga ari nk'umuyobozi yavugaga wenda nawe wari wamunaniye kubyanya n'agacupa ariko na ari bya Muheto rwose yikaka video disi ndakabuza ariko abantu icyo nzi cyo bakabonye reka twikomereze n'uwo muturage uwo muturage arambwira ati ibaze gufunga ugafunganwa telefone wagira ngo arabizi harazi nahafungiwe ati n'ikimenyimenye tafungiye muri VIP urasanga na computer yifite aho yicaye yirwa reba makuru agira ate ati none we yasamera nkaha asoje urubanza aravuga ati bazamukatira igifungo cy'amezi atandatu kandi asubitse ura mwana ntago azafunga uranyumvira ukuntu abanyarwanda basigaye tutsige twarigize abanyabwenge bwinshi sometimes ari niyo mpamvu ubona banadufunga ubona baturutse inyuma bakajya kumfunga ariko uwo muturage yasaga nkaho nyine ari kumvikanisha ko hari abantu bamwe na bamwe ifunga ryorohera nyine hari abantu hirengagizwa ngo amakosa yabo ngo bakakureba nyine niba uri umwana wa fande cyangwa uri umwana wa runaka ngo nta gufungwa kimwe nanjye buriya umupapa mukuru Simus yaranciye asuhuza bisanzwe ati junior gutya ndakuzana kuzanana ati mpama kuri bya Muheto mubwira ikintu byagenze arangiza ahita bingira imuzi ni muzingo ati mwebwe muri ibigo ryiti nge nafunzweho ati buri Muheto ahantu afungiye na smartphone yarayifite ati ara na posting ejo nabonye post inga ageze ku myanzuro ngo urukiko ruzafata aravuga atazakatirwa amezi atandatu asubitse atazahita ajya mu rugo yiryamire abarafunguwe se bampora ikiwe ko yahanwe agahanwa rutse ko yababariwe wenda na his excellency twabisoje mugandi imvana hamatiko tanizi nizira hano ku kazi nuko yashatse kubibira ibanga ukuntu nyine abanyarwanda bamwe na bamwe babareba ibintu nyine eh uko niko yabyumvaga we wenda ntiyajya no kuri kamera ngo bivuge cyangwa agira ate ariko uko kuntu yabibwiye niko yabyumvaga rero nari ndimo nivugira ku bya Kamwana nuko akora ringacishijemo bantu bakuru bantu mufite ubwenge mu kontorora neza hari ibintu twese tuba tuzi ko uko byagenda kose ukayakira kintu kuva kira kintu sinagihindura kiragoye Yakamwana uyu nguyu nubwo twabaga dukoresha ubushobozi buke buke Yakamwana uyu yagiye yishyurirwa inzu. Nabuze numva bivugisha ngo aba YouTubers ngo nta kintu bamufasha. Yakamwana iyo twahuye turi mu biganiro Yakamwana agenda ko byagenda kose iyo wamukuyemo amagambo akaganiriza abana akabasetsa agenda umwishyuye. Icyo ni icyambere. Yakamwana azunguruka ahantu ku munsi wenda mu biganiro nka hane cyangwa hatanu. Ibaza ahantu nkane cyangwa hatanu ku munsi umwe yagwaye bitanu ndi bitanu ndi bitanu. Amafaranga mu 20 namwe muteme ibiti hakurya aho ngaho muri diaspora mukana kubura imihanda yaho cyangwa iki mukakatizo ndabo zabo ibihumbi 20 by'amanyarwanda ubikorera iminota mikeya ni myinshi. Amadolari 20 ntekereza ko bayakorera iminota itari mikeye uba wanananiwe sibyo ibihumbi 20 nimba Yakamwana afite ubushobozi bwo kubibona buri munsi ninde mukire ahubwo urusha Yaka ku buryo mushobora kuvuga ngo aba YouTubers ngo nta kigenda ngo nta rukundo bagufite kandi mutandukana umuhaye make akajya kwa Kasuku Kasuku akamukuramo ibindi bitanu avuye kwa Junior akikubita kwa Mani bakamuvanamo bitanu kandi ubwo yaje umutegeye atazi agahita yikubita kwa Atani n'imbaratani wa mu gore nabonye usigaye umukoresha muri iminsi cyangwa kwa nyabitango nguwo nakavana bita ku munsi umuntu ukora 30,000 wamubonye hemwa ariko narumwe namwe muteme ibiti muri diaspora iyo ndabizi neza ko hari nabo yakayabishatse yarusha n'umushahara kandi yibere hano i Kigali ariko nyine iyo kontorore ntayo ni ubuzima bwe nibwamo kandi akubwiye ko aribwo babuna mushimishije ntago yakawa mboroka kwasiye asiye ninde wamurushaga urugo rwiza da nibintu byiza bisobanutse Yaka Asia yamaraga nk'icyumweru cyose cyangwa bibira tamubona na Gatarina yarahagaze twese turarusha iki Asia ko nawe numva bivugisha ngo bamani babo ngabo ngo bande nabandi nabandi ngo nta ngo ntacyo afashwa ninde urusha ubushobozi Asia yarafite aba hano ku irebero karitsiye nziza muri Kigali muri etage iteye ubwo yakati inzu ngiri ugomba kubamo ibiryo n'ibyanjye kandi nkana guhemba ujye no mu biganiro hirya n'ukorera amafaranga na yakara kugati maze nasiya naramunaniye
bino bintu rero mwaba diaspora ni mubimenamo amafaranga turebe uko bigenda cyakoze birandashimishije je sinyangirira ishyara umuntu imana yatekereje ubwo ni imana iri kubakoresha ngo mufashe yakamwana imana ibaho umugisha bino bintu ni mubimenamo amafaranga turebe uko bigenda harya ngo bavuze ngo ntazongere gukora ikiganiro mukaye twari turi kuvugana ibyo ntagiye kuza mu kiganiro mukaye uwo muntu wari ugiye kumu wari umusinyishije ngo ntuzongere kugira ahantu ujya yisamagara ati juri tige umuntu aransinyishije yakayaramamagara arambiga ati umuntu aransinyishije asinyishije konta arambiga ko ntahandi hantu ngomba kongera kujya gukorera ikiganiro hazajya kandi amemba neza ndamugana isawa imana ishimwe imana iguhe umugisha ndagushaka wowe n'uwo muntu tubiganireho tubwira abantu ko wabonye management yakamukanya aramamagara ngo nze dukore ikiganiro bino bintu aranabikunda uri kumva apana income aranabikunda akunda kwivugira akunda gusetsa abantu no kubaganiriza ushaka kuvuga ngo ndafasha yakamwana gutya na gutya ahindurirwa ubuzima ariko ukajambo yagatambitsemo harya ngo wagatambitsemo ngo kutakora ibiganiro nta muwa YouTube atumufitiye harya mwamubonye aturutse hera mwamukuye he mu muzi si ukumubona kubera izi kamera zacu na mikoro nibyo avuga yaje ate muzahantu yaje aturuka mwana mboka ndaje nje kumushaka bino bintu bisobanure neza asobanure neza ukuri tugiye kumubura burundu ariko mfite namatsiko y'ibintu bazamuhada eh harimo ubuvuzi no gukora rehab hariyo ubwo eh uzakura yakakwicupa ariko narumi azagerageza numundi ari kwari giye yakamara imisi nk'ibira tangwa inzoka iyo zamumena gwe fresh aravuga ati jewe niba ngururangurira naje cyangwa fanta we kugita icyo ari control utuna twerekana utegereze cyakoze nuko narishatse kugira icyo mbivugaho ntahangana ntaki muramenye bira bintu byabo ntabyo nzi ni murangira wahoza avuga ukuntu bahise abantu ngo dusigaye twihuza turudutsiko ngo tukaganira bihano byo murangira bivuzeho by'ama space tono sigaye ihuriza ahantu bakagambana bagacura imigambi ku ma space bakazimya umuntu ntibibaho sinjya mbyemera oya oh umuntu wakase arazima wazazimije se Bruce Melody n'akazi kiba bafite hari akaza akora konyeye kabagahagije nahoze mbona byandi twavugaga ubushize byabo ba Decat nabande ngo umuhanzi ngo bitwayeho nango bitaba muzima ariko uwo nundi ntagaba yakaga so rero dusoza gahunda ukunite iki kiganiro nge nkeneye kwibonera yakamwana tukabigana gutya yivu twibereye kumwe mureko bibiza kunyurana nibyo nafuze imana ibahumugisha.